Nongeye kubasuzana, nongeye kubifuriza kugubwa neza aho muri hose abari mu Rwanda no hanze yarwo, mukomeze mugubwe neza. Hano rero ndi ni mu karere ka Kicukiro hateganye na Kaminuza Mount Kenya, na jano nje kureba umukinnyi wa comedy cyase umunyarwenya Japhet Mazimaka, abenshi bazi mu itsinda rya Bigomba Guhinduka. Numwe mu banyeshuri barangije muri Kaminuza ya Mount Kenya, aho arangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu ishami rya Mass Communication na Telecommunication. Niba ntibeshya araza kubitubwira neza mu kanya. Ari mu banyeshuri bakeya babashije kugira amanota meza, ariko nanone ni umunyeshuri wagize urugendo rurerure mu myigire ye, ufite amateka, ufite ubuhamya, ufite byinshi yaganiriza urubyiruko rukumviraho, ndetse n'abakiri batoya bari mu bihe bibakomereye ntibacike intege. Jafe, umeze bite? Ni sawa cyane. Umeze fre? Ndakomeye fre. Uyu mwambaro urakubereye pe? Ndumva atari na ndumva nimba asiri urabibona uteho? Se wahise ubishyira ukaguma? Ahubwo aya nimugura nangiye kuburara mu ngezo mu masaha 5 ndavuga nti ariko rero ntage byaba ari ibintu nanone rero nzairwa nkwambaye ubu ndirwa nkwambaye ngere mu rugo nkukuremo gato mpanagura hano hagiye nk'udutaka wabona hariho no kujya na kavumbi. Akavumbi kari kujya ariko nigera mu rugo nongera nkanagura nkasubizemo kuko zafite akazi. Ay we uno mwenda ni mwiza vrem final amashuri ararangiye cha mana ararangiye ariko urumva final ahubwo turambaye kobera yuko yarangiye mwaka ushize ariko covid 19 ngira soje kwiga mu kwa kane 2020 ubu turi mu kwa munani 2021 umwaka hafi n'igice twabuze ko twambara kubera covid 19 rero aho go finali turambaye ubu sinarinzi no kwabigenza hangaha dore ngo kigomba kuringanira si ewan ariko ndishimye cyane. Urangije mu biki? Urangije hehe? Ndangije hano kuri nigaga hano kuri Mount Kenya Kigali campus, kuko Mount Kenya ni based muri Kenya. Nubu graduation zabereye hose muri Kenya na hano mu Rwanda, nigaga mass media and communication. Ibyo n'ubundi uri gukora kuri gukora itangazamakuru cyane. Urumva ni namuntu n'umugisha kuba graduatinze deja na kahiri naratangiye. Kandi wagiye ugiye muri stage? Nagiye ngiye muri stage 7/12 nibwo natangiye 2019 nsoza stage mu kwa 2020 bahita baguhaga tamfatiraho noneho ubu ngubu mu gitondo cya kare saa 12 kugera saa 3 ababizi barabizi kuri Magic FM abaye 97.7 ubundi buri roventiwiti hakameneka hagashya noneho hagakongoka barongiye ngo aho ngaho ndashima na RBA nyine urumva ni RBA hafi yanjye yakubaye hafi yambaye hafi ahubwo nari kubyandika ngaha RBA hafi yanjye. Ujya gufata ino kanzu cyangwa uyambaye ugiye ku graduatinga, niki kintu cyese kiza ku mutima wawe? Nahise nibuka cyane imvune byanteye kuko nakuze nifuza kuziga kaminuza nkayirangiza. Urumva iwacu ni Kayonza hano mu cyaro cyane, umuntu urangije segonderi yabaga ari umuntu wahatari njyewe nkiri muto. Aba nkavuge nti njye ngomba kuziga kaminuza nkajya numva nk'inkuru nakunda gashow biz cyane nkumva nk'inkuru ngo ba Tom Cruise ngo kuri kaminuza ngo ibutare nkumva nye ngasinza ngo isomo rya mufashe ibintu aya nageza kuba noneho nkavuga man uzamfashe nkajya nsenga nkavuga imana izamfashe niga kaminuza none aha ngaha imana yarabikoze rero mpita nibuka ko ari ibintu nifuzaga cyane kwiga kaminuza kandi nkayiga neza. Wigeze utekereza kuziga itangazamakuru? Nibyo nakoraga, nibyo nakundaga nkiri umwana ndi mu rugo, mvuga inkuru, mvuga amakuru yo muri karitsiye turi mu rugo bisanzwe. Ariko uko ngenda nkura nkumva rimvazamo bya bindi, nkumva ngo nzaba umuhanzi ngo nabiki, kugeza ubwo nagiye muri Erevo nibwo utangire kugenda usa nkaho wisobanukiwe. Muri Erevo nagiye muri Saint Andre hano Nyamirambo, nabwo ninje ni Kigali 2014 ndagiye Kigali 2014 ariko urumva nuko hari mu bapadiri nabwo sinavuga ko nahakandagiye nazaga winjira mu kigo niga MCB Mathematics Chemistry and Biology. Ni imibare nakundaga nkanayibasha cyane icyo gihe, ariko nkigera muri setandire ntangira kujya mba wa muntu ujya mu madebate cyane. Imbuto Foundation ibintu yateguraga byo by'amadebate competitions abyitwa I Debate Rwanda nkajya mbijyamo cyane, ndetse no ku ishuri nkabiba muri debating clubs. Ugasanga numva nkunze cyane utwo tuntu two kuvuga tw'amagambo cyane, nkatanga ibitekerezo nkavuga, nkumva ibyo bintu nkunze cyane. Ariko ndiga ndasoza, nsoje banyohereza muri SFB nungwa sociology n'ibiki sinibuka, kuko amanota nari nageze ntabwo yagomba kunjyana muri medicine ibutare. Ndagiye nsabye nguza, bavuga ati musabe iguzanya
mubaze musaba ibigo musaba ninguzanya ikayonze wacu turadepoje tumaze ko depoza ikigo barakimerera SFB tuza no kukireba nza kuhasura ndeba naho ndebera match muri sare abahazi oya ubwo nasoje secondaire nageze 2014 na 7 mu ntangiriro ndangije ikigo turagifata byarangiye baduhana ni impapuro zitwemerera kuza kwiga tuburi nguzanyo gute se kandi bari bayikwemereye oya hari ikintu umusaba ibigukwabyo sinzi mbere ko bikemeze ubu ngubu musaba ibigukwabyo mugasaba n'inguzanyo kwazo rero bakababona ikigo ariko ntubona inguzanyo biteye ibyicaro by'ubudehe n'ibindi rero SF bimbuze inguzanyo nkakazamo no kuba numvaganye mu by'ukuri ibintu ngo sociology ataye ibintu nashaka ngo sociology nima ngo longo n'ibiki nuba ari ntashakaga niyo niko guhita mvuga turabizi ngo mbakwiye igitangazamakuru banjye mu Mount Kenya nsanga umuntu utarize indimi muri secondaire ntago wajya kwiga itangazamakuru bati keretse uko ikizamini cy'icyongereza kugira ngo nibura rero ko ugerageze rero naragerageza urumva na ya madibeti yose nabagamo n'ibiki ntago cyangwaye cyane ndagitsina mita ntangiye 2017 mu kwa 9 itangazamakuru ndagiga kwa rubuzunguzanyo ikayonza hari habonetse akantu ko kuza kwiga oya nubundi ngo kuko ari ibuze hagomba gushakwamo ko nyina yifite n'umushinga wamfashaga ariko utamfasha amafaranga nyine kwa kuno baguha makeya ukiyongerera noneho uravuga ati nubundi uko byagenda kose bagiye kwishakamo none n'umushinga uzajya umfasha ariko bakavuga bati nje nkabwi niwe mugiye kwishakamo ariko mwishakemo ariko ni mu bintu nkunze mwishakiremo aho nshaka nanone kuko nayo kwa ninguzanyo singira amahitamo yego urangije ujya kwiga njya kwiga rero Mount Kenya ndatangiye 2017 mu kwa 9 ndatangira ndiga ariko Mount Kenya buriya niho hantu hambere nakoreye na comedy buriya niho hambere nayikoreye ninjiraga mu hano ndajagaraye ku rwego rwo hejuru ninjye muntu wari ujagaraye muri Mount Kenya 2017 kwa kuri nyine wireba nawe ukabona ndajagaraye pe ndajagaraye ukuntu sa urumva nari uvuye mu cyara ariko nawe njagaraye mu mutwe njagaraye ukuntu umuntu abagaragara kujya ibintu byo kujyanisha we ibintu by'imyambe nagiye mbyishikwa na ETN cyane ngewe ETN n'ubundi ni ugenda gukaka iyi ni ugenda nkangura agenda mpumura gakega akambwira ati vana amasupresi rakaraka vana tena supresi ku ikobo imeze gutyo utuntu nkutwo nyuma uragiye kwiga Mount Kenya iherere hano Kicukiro iwanyu ni Kayonza wabagaye nabaga mfite famiye nayo mfite famiye ku gisozi niho nabaga nkiga Mount Kenya nta ku gisozi ugeze kunganiriza ukuntu wavuga ku gisozi ku kagare igare igitekerezo cy'igare cyaje umuntu yizi neza netse ariko najya yimenyera nayo imuterega akajya ngo ni ibintu byambayeho kera urumva abantu benshi barabizi nabo bizi bana mu mafamiye hari ukuntu kugenda ukora nari ntangiye no gukora comedy abantu bake banzi ukabona rimwe na rimwe hari ukuntu ubona usanga warimo nima nabyita gute hari ikintu wakwiye gukora nawe nibwo guhaya amafaranga wenda ntuyangize kuhora wakitije mitike niho haje agatekereza ndabwira ko ari udufaranga nari mfite ubundi wagira kanungurusha kanye nari mfite mu rugo ikayonza ntiyateranya nkigurira akagare ka siporo wagurishije iki Japhet wagurishije iki okay rero nagwishije televiziyo hari televiziyo nari mfite urumva ntabwo ndi wa muntu ukunda kujya amafaranga cyane ngewe urumva nta nubwo nkwinzaga nawe nakundaga gusagamba nyine rero ngira udufaranga nguraga televiziyo ariko sinayigura nyine sinazana mu yo mu rugo nyine ku mujamanye mu ruhonda yihagumisha ndinda nzi kigaye ntarayikoresha rero mbonye ngiye kugura igare mpita mubwira ati kangurishije inyoheze udufaranga tugura igare mpita ngura igare igare rya siporo ndangira ngo 75 ahubwo rya siporo ndabona abantu bagenda kutubwira twa siporo mu mihanda y'umukara habwi ntawe ko se ubundi ubu nanye nzajya usibye umurozi aba barakuraze akagare ka siporo si sawa ndabaga ariko bizajya bimfasha nayo ntangiye no kumenyekana aga complex ngo bising ibiki n'amatike nkabona none nta mpamvu yo naka amatike numva ari nk'igisubizo cyaba kirambye cyamfasha kugira ngo mbone uko nzajya niga kandi ntabangamye gisozi Kicukiro uno umuhanda rwa index rero tarakorwa neza nkaza nk'agasa 10 n'igice umuhanda wose ariko ko ari ku manywa nta kibazo nkagera kuri Mount Kenya kwa gitwaza nkaterera na ni vitazi kurra uramutse ugiye mu rumva nayo umuntu uve iwacu Kayonza igare nayo nsanzwe ndi kwesha mu kuvoma kwahira ibintu nk'ibyo ariko nkahagera imbogamizi kabicyuya ukazabiza icyuya ahantu hose kandi ujya kujya mu ishuri kandi mu ishuri abana bari poze baje kare batuje barimo baranywa utuji dukonje abana bameze neza nta stress
nkabwira ndije bameze nk'umuntu kuko ibyo ya hanose nkabwira rero reka mfate tunota nka taranti mbanze nihungize ngira akayaga nkagera ijuri gatendega saa 12 nkamara kwihungiza nkagera mu gasamo ya ndiba aba ahantu dusinya ko twize nubundi musanga hona sibye cyaje subizo gikomeza kubikira ahubwo gihinduka ikibazo ha arumva abantu batwara utugari bafite ibintu byinshi bazi harimo kuremera hari nk'umwana wambwiye ati mankateho umunyenga shaje afaka gara ati ngenze gara ati sinababwiye kanze mbereke aza kubemereza ku igare azika tumunyuru uburaci kumaruka wikoreye nyine ubwo nakunda ujya gukoresha ujya gukoresha rero navuga ko ni experience zimwe nagize zimvune ahangaha amaza urumva nari nzwe iki n'ibiki hakazana kwa complex yo kuba hari ikintu wamamara ku rugero rwo hasi nari ndi icyo gihe nubwo nubitaraba cyane ariko nta bushobozi ufite nta bushobozi ufite kandi none mu mutima wanjye nkumva nshaka kugira ikintu nikoresha singumye nakanga mu mafaranga barakugaburiye baragucumbikiye yego nta kazi urabona ariko se wowe ntihagiye ikintu basi utekereza gashoboka katuma usa nkaho ugabanya stress mu rugo warigenze igihe kingana gute amezi abiri bampushe imodoka yamushije nk'inshuro ebyiri manuka ntaha urabona hano kwagiye twazavuye ubundi abantu bazi Mount Kenya uvuga kwagiye twaza nazaga ari amahoro ku manywa mu kumanuka nkasanga udukoko twose twantegereje hariya kwagiye twaza akajya mu kanwa akajya mu masura nagiraga mu rugo amaso yatukwe imodoka zikamusha ari yamushije ngiye kugera mu kanogo vrema cyakimodoka kinini hari ukuntu gicaho gifite babyitembera ukurura nicyo gikurura inyuma igitwe giciyeho ngira ngo yagiye ngiye kugarura ipine sinzi n'ukuntu byagenze yari ingonza birangiye ndavuga kuva uwo munsi sinongeye kurigarura nahise ndigurisha ayo mafaranga ntangira kuyategamo noneho nari naguze 75 bankubita 60 ntangira kunyategamo noneho aho kuva icyo gihe hagendaga hatangira bigenda binaca noneho na komedi hagenda hazamo akantu nkakora agataramo udu performance hamwe na hamwe bigomba guhinduka itangiye kumenyekana cyane bitangira kugenda biza buri mwana akoze na bigomba guhinduka mbere ibyo byigaye neje ubundi nabyo ntabwo ari kera kuko haciye iminsi mike tudakora bigomba guhinduka ya mbere kuva icyo gihe ubuzima butangira kugenda buhinduka ifreshe komedi biguhinduriye ubuzima ibinagushyize mu buzima bw'ishuri neza za nzozi zawe zitangira kuba impamo nkahora ndwana no kuvuga ngo ntazakora komedi ikica njye nkunda kwiga ubundi cyane pe nkunda kwiga nkabanga ntazakora komedi ikavangira amasomo ntazajya mu masomo ibi komedi bya komedi bigapfa bakaba yateye biriya bintu ubundi nta n'ikintu yari ashoboye urabizi nawe game ukuntu ntajyaho na radiyo radiyo yaje nyuma gato kuko ndibuka uyu munsi twabaye best comedians yama hari ntuza awards zabaye bigomba guhinduka tuti muri day makers iyo gihe dutorwa nk'abakomediye beza b'umwaka 2018 ikintu cyanashimishije muri urwo rugendo ni uko nagerageza kubifatanya uwo munsi kabisa byabaye ariko kimwe niba aribwo baduhaye muri convention center ngira ngo ku wa mbere nsanga nabwo nabaye umunyeshuri mwiza watsinze neza muri Mount Kenya 2018 muri mass media and communication n'ubu certificate ndayifite mitamvuga umunyeshuri mwiza w'uwo mwaka uwo mwaka icyo gihe wagize best academic performer 2018 mitamvuga ati mana noneho niba nabasha kwifatanya bikagenda neza mfasha bishyiremo imbaraga nzabone first class urumva kuravuga ngo ibonwa n'umuntu umwe ngo babiri ndavuga mana mba baranzayibone turatuganira na Etienne akambwira ati umusaba birashoboka reka Etienne niyo abonye Etienne ibyo byose niyo kuko ngiye kubona abonye Estara kubona abonye Estara ibintu muri Etienne ashaka ko Estara amatara adahari ari kuri telefone rero ikintu nashimye imana none ahangaha ni uko ibyo byose nifuzaga byakunze urumva turi abanyeshuri 458 ngiye abagraduatinze first class zabonye n'abantu 22 nsanga ndimo so ni ibintu byiza cyane nshimira imana ni iby'agaciro amashuri urayagerereye dapure y'ibyo byose wanyuzemo mu rugo rero i Kayonza uraza kumbwira niba ufite ababyeyi bose abantu batamenye uwo ari we deni Japhet mutaza kugira nkamenya cyane cyane n'uyu wacu i Kayonza ntumusuhuje se yitwa Mugabo John ndamusuhuje hanyuma mu rugo ubabwiye ko warangije kwiga babyakirimo bishimye cyane mama wanjye cyane kuko ibintu byose ngiraho ni amasengesho ya mama wanjye niyo twabanye cyane ngira famiye nto cyane mama na sister wanjye umwe wabanye tukaba turi kumwe na hariya wagize ngo iki se muntu w'Imana naho ni sister wanjye so rero ubwo ngubwo bishimye cyane mama yishimye nanjye numva ndishimye kuko wa muntu urusengera ese mugeze mu bizami agahita asengera n'ibya semestre ita
n'umunyamasengesho rero yishimye bishimye bose na ubinyuze uravuze turi ani sister nabonyaje no kuguherekeza nabonyane no turabyo ngaguhaye niko tsene yambiye hanyuma kuri graduation ari cyo zabyeyi bakunda kubaza abana babo uyu munsi mere ntago yahageze reka nge nkimubarize ko nta mutambukanye nabonye azanye turabyo ngakubwira ati congratulation bro ikibi nuko nawe nagiye ku murenge ntamujyanye ariko ku kigo ni by'amasomo nyine rero ntago araharirwa ko gusenge aya Sarwose nimba ari umuntu ureba urimo kureba igihe akaba aya wapi nimba ari no wabeshye hitaje muri komine rwose ajya bivuga ati warambeshye nase nta gahunda gahunda rero ngiyewe nifuza kuzaba mu papa kabisa ntanarindiriye no kuba umuntu mukuru cyane nibyifuzo byanjye nifuza kabisa nifuza gushaka umugore nkaba mu papa nyine akuntu uratangira gushakisha urumva nyine bitanye n'amabwiriza yo kwirinda bimwe biragira turimo byanye no kwirinda covid turebe uko bimeze nk'ubune narifuje kuzakora uko ari abantu benshi cyane ubu ntago narenza 30 wasanga ubutaha bizaba binabona online nk'uko graduation zacu zaba yonera online so we never know okay hanyuma nyuma ya graduation ni bachelor degree wabonye nyuma yayo hakurikiyeho iki ubu ngubu rero ikintu gikurikiyeho nahuye ko nkunda kwiga rero nibyo bikurikiyeho nubundi urukomeza byanjye no gukomeza cyane master ni vuba none nta guhagara ahubwo tuzaza nini interview imana nibyo tuzagira rero ni nkunda nyine nibyo nkunda barayigira no mwaka umwe n'amezi atatu I think rero kuko ndifuza gukomeza kabisa ndifuza gukomeza nibyo nifuza ku mutima wanje ari byo twifuza jambo y'Imana iravuga ngo ndize mu cyongereza ngo you can plan more but God directs our actions dushaka gupanga tugapanga ariko Imana iyobora ibikorwa kugira ngo bibeho ati rero nge niyo mipango yanjye ntazi nimba Imana izabiha umugisha ariko nibyo nifuza freshe ubutumwa rero ku bantu bose batekereza yuko umuntu ushaka kujya mu myidagaduro comedian umu artiste runaka agahita ata murongo w'ubuzima ugasanga ngo ishuri rya munana yarababyeyi bajye ujya mu ibintu agahita avuga ngo yego ubwo shango nawe uragiye ubutumwa agenera abo ubutumwa nagenewe bwa mbere ni kubahanzi kuba ari muri ibyo bintu deja ntabwo twarenganye umuntu urimo kuduseka wowe uramutse wenda wicaye hasi ivumbi riri ku kibuno cyawe umuntu akaguseka tufite ivumbi ntabwo wamurenganye ko yaribonye ahubwo wowe warikuyeho ntabwo yabone uko aguseka so iyo ivumbi tugiye kuri ryo kuvuga ngo ntabwo umuntu wenda w'umuhanzi yagira ibindi bintu akora kandi ingero nyinshi zirahari twabivuze ba Tom Cruise barahari bakora ibintu bikomeye kandi bakabakorana bwa buhanzi hari n'abandi benshi banorese bararangije bari kuri revose hejuru muri education n'ibindi byose waba ukorosha kuyinoza tukazahindura iyo sura kuko ni isura cyane cyane muri comedy yaje guhera kera bijyanye no kwari byo gusetsa abantu n'amateka y'igihugu wenda akazamo kuvuga ati uyu nguyu ntago ugasanga harimo ibintu byinshi bituma abantu bagufata nk'umuntu udatekereza ariko nkanjye n'ufata urugero ngubu naba ko ndi living testimony ni kugaragaza yuko bishoboka nange habanyiritse ko bishoboka CN yarabikoze na ninde hari nabandi bakomedie father comedian yarabikoze hari nabandi nzi barimo kwiganga abasamu bo muri Zubi nabandi bose barimo bariga ejo ndaza ba graduateinze ariko ni waba utarimo kwiga n'ibindi ukora wabikora neza kugira ngo bitajya byumva yuko nyine mu byukuri nimba uri umukomediye ntagenda kuri radio ngo mbe serious nkora akazi kabane ko ngomba kugakora bigende neza byose birashoboka navuga ngo ni imyumvire cyane cyane na audience igibyumva yumve yuko n'umuntu n'abaragano hari yepfo bamwe batangaye bati Japhet na ibintu bisanzwe iki kibazo nshatse kukikubaza ni nacyo nsorejeho wagiye kuri radio Rwanda ntekereza ko bifite icyo bisobanuye kuri wowe gukora kuri radio Rwanda cyangwa RBM muri rusange hanyuma ikindi cya kabiri gukorana na Anita Pendo bisobanuye iki gukora kuri RBM bisobanuye iki gukorana na Anita Pendo bisobanuye iki kuri Japhet Anita Pendo igisobanuro cyo mu mitwe y'abanyarwanda bakunda showbiz abantu bakunda radio ni ikintu kinini cyane kinini pe rero ngiye kubona naragira gutunyana iwacu ndagira utunyana numva Anita Pendo kuri City Radio I think akora na KNC kera nkumva nyine ntajya nkuraho uyu munsi wa none icyo gihe mfite akaradio gahoranga nkunda radio cyane buri radio vraiment nayihoranaga rero ibyo byose kuba byarabaye nkaza kwisanga nkorana na Anita Pendo ni ibintu by'umugisha cyane kuri njye buri munsi mva kuri radio n'izi ibindi bintu n'ubu byumva ashaka kugenda byumva ivura asengera ngira buri munsi hajyaho muri ndwa Augustine
kuri njye umwe mu bantu bafite experience umuntu uzi isi uzi radio akantu kose ihagije ufite experience ihagije numugisha nagize ukomeye cyane shimira imana nkanashimira na RBA yambaye hafi nahoze mbiteramo urwenya nti RBA hafi yanje rero baramfashe cyane rero bisobanukira igikomeye cyane muri kariyeri yanje yego byumwe hariko nita hari nibanze kurana nita ko niwa kenshi mukunda gukorana muri ndwa muri ndwa reka mbe mwirengagije nubundi harukona taba muri famiye Japhet muri famiye mazimaka famiye mazimaka Anita hari ijambo runaka kubwiye wenda ari kwigisha cyase ari kugira inama Anita tuganira ibintu byinshi ariko navuga nk'ibintu yambwiye bihari ni nko kuri radio nkigeraho abantu benshi bakora radio barabizi ushaka ko warize no mwishinde umuhanga ariko ibije kuri pratique bari ibindi hari ukuntu uvuga navuga ngo nimba umuntu arimo nk'umurimo kureba igihe none ahangaho ukuntu urimo kuvuga kuwa mbere azumve radio mu gitondo azumva atari ko mba nimo kuvuga hari ukuntu hari ntuza hari pace yo imivugire kuguma kuri iyo level ukubaka character kuri radio utageze character nyine nta uburaho usanzwe uri umuntu usanzwe yes utageze character ngo ugire ikintu umuntu akumenyaho numva n'ahandi uvuga ati woni Japhet nta kiba rero nicyo kintu arimo kumfasha n'umunyubaka kitaraza cyane ariko kimaze kugera basi ukuntu bigaragaramo rero nibyo bintu yamfashije ikindi izindi tactics zo kuri radio nyinshi utuntu twinshi urumva yamereye muri stage turakomezanya turi batatu bose bamfasha muri ndwa cano na nita gacano muri ndwa akora muri magic drive ubu ngubu nagakiri muri magic morning uyo none anita amfata gutya afata ukuboko naravuga ati okay reka nkureke nizere ko abanyarwanda murakomeza kubana muri kuri RBA muranakomeza kubana muri kumwe ndashimira RBA ndashimira mama wanjye umbyara yitwa Nyirabagabe Jean ndamushimira cyane ari Kayonza mu Buhemurenge wa mwiri mu kagari ka Nyawera mu mudugudu wa Gitega ni hatuye Nyaweri wacu ni hatuye nkashimira sister wanjye yitwa Japhet Janet ubita Janete urumva mama yitwa Nyirabagabe Jean sestanya kitwa Janete nje nkitwa Japhet urumva twese niba nitwe gusa rero ndamushimira cyane ko aransengera buri munsi nkashimira itangazamakuru by'umwihariko itangazamakuru kuko nibyo niga nk'umuntu wiga itangazamakuru buri munsi wawihugura wumva ibyo abantu bavuga iyo ndimo kukumva urimo inkarasoma inkuru wanditse nkakubona kuri Vision FM hose ugenda wumva nyine utuntu twinshi dutuma umuntu agira ahagera nkabijyanisha na comedy ko hose itangazamo kuri mfasha ni ibintu nishimira cyane harashimira noneho na partenaire wanje etienne buri munsi ambwira birashoboka man you can make it wewe nyoka yemo kumfasha amba ha brand ya bigomba amba hafi cyane byose yavuze ati bigende bucya na gucya nkashimira n'inshuti zanjye magara twajyanye urugendo rwa hangaha yitwa nibizi Jarive n'uwitwa Irakiza Jivette twayitiri abantu batatu ewanu ukobwa umwe n'umusoro abasore babiri n'umukobwa umwe twakoranye ibintu bikomeye cyane twarize twazanye imbaraga ahita subwo birangiriye Jereka mureke Jivette kuki udashaka kuntu birangiriraho nahise byarangira gute kandi uzakomeza no kwiga ase wa mugana rero Jivette ntabwo birangiriye aho ngaho tuzakomeza no kubana neza mu buzima busanzwe nicyo ngicyo nashaka kubaza content ya bigomba guhinduka n'ibitaramo n'ibindi n'ibitaramo bya online n'ibindi gahunda bigomba guhinduka yo dusoreze kwicyo gahunda ku niteye ubu ngubu bigomba guhinduka turimo turibaruka turimo turibaruka turashaka turikwibaruka company twayivuzeho yitwa comedy lab ariko we want to launch it soon turashaka kuza launchinga ku mugaragaro ntabwo ntashaka kwivuga ibintu byinshi barayibona cyane rogo nziza cyane muri South Africa. Ndimo turajya muri abaza ya company dufasha guhindura ubuzima. Tujye dukora bigomba guhinduka ariko iba presented by Comedy Lab ahubwo bakomeza bayifurumye kuri Instagram ni Comedy Lab, Twitter ni Comedy Lab, badushyigikira abafite ibiraka bashaka gukora ama video ibiki turahari. Turahari tube tubikwambye tutara na launching. Bigomba guhinduka niyo navuga ngo ni umubyeyi wacu ni imfura yacu nako twita imfura yacu ariko ni umubyeyi ukora tubyaye muri showbiz bigomba guhinduka turacyayikomeje hari bigomba guhinduka nyinshi zihari zishishikariza abantu kwirinda COVID-19 zibabwira bareke urwango kwanga umuntu nta kintu bimaze n'izindi nyinshi zihari n'ibintu bitagenda neza bigomba guhinduka zirahari nyinshi cyane zigomba kuza muri kino gihe ubu noneho ngo turanahugutse Japhet wakoze cyane jya kunywa reka njye kunywa niba nakwivuga tsena agaseka tsena arategura bikomeye munywa mwirinda corona munywere mu rugo ko buno ba covid ntago n'abandi bantu bose barimo kugraduating uno munsi bakora uko bashoboye
bitaza kubabera ibibazo. Wakoze cyane Jaf. Nakoze cyane j.com dihe tv kandi emi nawe mwese cyane urabizi from day one kandi turi kumwe cyane. Ubutumwa nagenewe abagenzi banjye bose ba graduatinze festation kandi bonne chance hanze habizagende neza abatarabona ibyo bakora bazabibone Imana izabafasha kugira ngo bigende neza. Sansa. Merci.